Assumpta Mugiraneza n'umunyarwandakazi wacengewe n'umurage we pe. Iba byongeraho kuba yarize ibijyanye n'imitekerereze ya muntu, ibijyanye na politike ndetse n'ibyerekeye jenoside. Ibyo byose agira uko abihuriza hamwe mu mirimo, mu bikorwa yagiye akora kugeza n'uyu munsi. Kuva ubwo jenoside yakorewe Abatutsi yari imwiba, Assumpta Mugiraneza yakomeje gucukumbura ibijyanye n'imvugo yakoreshwaga. Ibyo kandi abisesengura abifatanyije ndetse avoma mu bumenyi yagiye yunguka ubwo yasesenguraga jenoside yakorewe Abayahudi. Nubwo kandi Assumpta asanga gucukumbura jenoside no kugerageza kuyumva ari nk'urwobo rutagira indiba, asanga nanone ari inshingano zacu gukora uko dushoboye ngo tugerageze kuyumva kugira ngo tumenye uko tubaho muri ubu buzima bwa nyuma yayo. Ushaka kumva jenoside wirinda kugira ubwoba. Abantu baba bagiye ihenzira ko bamwe babiba urwango cyangwa barumire kugeza ubwo bazifuza kurimbura abandi. Urusobekerane rwabyo usobanukirwa n'akantu gatoya ariko ntago wumva jenoside ubwayo uko bigenda bibohana bitewe n'uko bihamagara umuntu nk'ikintu fizike, bigahamagara umuntu nk'umwe mu bagize umuryango, bigahamagara umuntu mu myemerere ye, bigahamagara umuntu mu bintu byinshi bigize umuntu. Ntago wabasha kubitandukanya ngo bijyane muri laboratoire umenye formule chimique ya jenoside, kuko jenoside ni umushinga mukuru ukoresha ibintu byinshi kandi jenoside rega abantu bayitsindaho iyo yarangiye. Bivuze ngo hari n'ubundi bumenyi bwa jenoside bugendana nabo yahitanye, wowe utayiguyemo udashobora wenda kuhita wumva ako kanya. Ni ukuvuga ngo iyo wiga jenoside utapfuye se wamenya uburyo wapfuye. Uwapfuye niwe victime koko wa jenoside kandi ntabwo tumukangura ngo tumubaze. Ni ukuvuga ngo ibyo dukora byose tugerageza kubikora nyuma yaho twifashishije ubuhamya bw'ababibayemo, twifashishije ubumenyi butandukanye. Ni ikintu nkomeraho cyane, ubumenyi butandukanye. Ngomba mvuga za discipline, ntabwo ari amateka gusa, ntabwo ari anthropologie gusa, ntabwo ari psychologie gusa, ntabwo ari droit yonyine, nta nubwo ari economy. Ni ibintu byinshi kandi bigomba kwemera gufashanya kugira ngo tugerageze kumva ikintu gituma umuntu yicara akumva ko umushinga we, umushinga mu buryo bw'umushinga bihindutse kubuza undi muntu gutura isi kandi nawe yarayisanzeho atazi uko bigenda. Icyo bita déshumanisation cyangwa se kwambura umuntu ubumuntu bwe, nicyo bita bouc émissaire, kumwambika ishusho y'ibibi bihari kugira ngo azabe ari ubazwa ibibazo byose bihari. Iyo urebye neza usanga ari ibintu bihurira mu cyo nakwita imvugo y'urwango igamije kurema uwo muntu mubi, ariko ntimureme wenyine, ahubwo ikamuremana na wa wundi uzaza avuga ko aje gukora isuku, ko aje kwitabara, ko aje gukora ikintu kitakiri kiba ahubwo cyahindutse nk'ubutwari agomba gukorera abo basangiye. Niyo mpamvu déshumanisation cyangwa se kwambura uzicwa ubumuntu bwe nayo ntabwo ikorwa ku munsi umwe. Iyo ugiye muri disikuru z'urwango usangamo kubanza kuba ko ari umuntu mubi, ni umuntu uduhemukira, udutera intambara kenshi, kuko jenoside iteka ziba mu bihe by'intambara. Niba dushonje n'uriya muntu, bikazagera hakaba umuntu w'agaciro gake ariko akaba akiri umuntu. Uko bigenda bifata agera hakavanwa mu rwego rw'abantu agashyirwa mu rwego rw'ibisimba, yewe akazava no mu bisimba bisanzwe akajya mu dusimba duto duto nk'imbeba cyangwa ibindi,
akazagera n'igihe yinjizwa mu byo bita entomology. Ni ukuvuga ngo ni ka gashami gatoya k'ubumenyi bw'ibinyabuzima kiga udusimba tudafite amagufa, tudafite skelete, inda, inyenzi, vermine. Bivuze ngo ni ikintu kimwe utavuga ngo ni etape itangirira ikarangirira ahangaha. Kandi nongera mbivuge, ubivugwaho uzabizira aba afite uko arimo kugenda nawe yumva iyo rangamuntu ye nshya, ariko cyane cyane biba bitegura uzakora ishyano, kuko kwica inyenzi uyikandagiye si ishyano, kubana n'inda nta muntu ubyifuza nkana. Rero hari ikindi kintu tutavuze, nicyo bita mu gifaransa niho nkizi bita euphémisation. Umuntu akajya kwica abantu avuga kugoreka imvugo ariko guhuma abantu amaso, kuyobya uburari. Rero ntabwo Hitler yigeze avuga ko agiye kwica abayahudi, yavuze yuko agiye gutanga igisubizo ku kibazo cy'abayahudi. Ntabwo Himmler yigeze avuga yuko batwaye abayahudi bajya kubica, bakoreshaga yuko ubwo ni amagambo wenda ari bungore kuboneka mu kinyarwanda, ariko basaga naho batwaye ibicuruzwa. Bavugaga bakoreshaga amagambo ugira ngo ni ugutwarwa gusanzwe, ariko ntawe uvuze aho bajyanwa. Mu kinyarwanda ho turacyabyibuka, abantu bagiye gutanga umuganda ntabwo batanze imihoro, batanze ibikoresho. Abantu bagiye gukora, bagiye mu kazi n'ibindi n'ibindi. Ni na rya jambo, ntabwo abantu bafashe abakobwa n'abagore ku ngufu ngo bakorere ibyamfura mbi ngo barababohoje. Ni ikintu rero gisaba, icyo nicyo bita euphémisation. Kandi n'ubikora nkeka ko yamaze kunywa iyo nzoga mbi igihe kirekire, mu mutwe we haragomba kuba hari ukuntu wasa n'aho avuye mu isi musanzwe musangiye. Nize jenoside nyivanye cyane cyane ku bantu bakoreye mu Burayi. Harimo Abafaransa, harimo Abadage, harimo abavuye mu Burayi bakajya kuba muri Amerika. Ese mu kuba hari ubwoko bubiri bwiganje ahantu, iyo bushyamiranye nta kundi biba byagenda, bumwe burashyira bugashaka gutsemba ubundi. Ese hari ahandi byagaragaye bityo? Njye nicyo cyatumye njya kugerageza gusobanukirwa na jenoside. Jenoside yabaye ndi umukobwa mukuru, nari ngeze muri licence ya psychologie. Nkajya kumva igihe njyewe yari yabayeho, nari nkifashe umutwe nibaza ntari ko mana yanjye noneho ibi ni ibiki, bishoboka bite no kubasha kuvuga icyo kibazo ngo kirangize bikikuremereye, wumva ari ibintu bidashoboka. Hari ukuntu icyo gihe abari hanze y'igihugu twabyumvaga, hazaga ka telefone kabwira ngo bose babishe, bose babishe. Abantu bashobora gutaha ubukwe bagera mu nzira, accident ikaba, umuryango ugashira. Ariko kumva buri munsi ngo kwanaka bose babishe, ni ikintu ubwonko butahitaga bushyikira. Najya kumva nkumva ngo haje abasipesiyalisite, akaza bakagusobanurira adategwa, akagusobanurira ati murabona Abahutu n'Abatutsi mu Rwanda baranganye, none hari minorite, abakeya batangiye kurwanya abenshi, none niyo mpamvu bicanye. Koko wajya kuri ugasanga hasi handitseho ko ari professeur muri universite runaka, wajya kuri ugasanga ko yanditse ibitabo runaka, ukifata ku mutwe uti ni njye wasaza hari kuko ari njyewe warenzwe n'ibyago. Njye ni kimwe mu byatumye uvuga ngo ndashaka kumva uko byagenze, kubera ko abisobanura gutya kenshi binaborohera, kubera ko harimo amaso atureba,
atatuzi atadushyikira ariko anadusuzuguye. Le racisme, kuvuga yuko abanyafurika bicanye ntacyo bitwaye, nibisanzwe. Ubwo ndavuga ndi mu Burayi. Kuvuga yuko abanyafurika bafite amoko akaba yasubiranyemo ni interuro ituma abantu bakomeza ubuzima bwabo nkaho byaba bihagije. Njya gutangira kubyiga rero naravuze ntari kuko nuko ari twebwe bibisimba bibikoko abasovaje. Sakwibuka ariko ko hari ahandi hantu byari byarabaye. Ndavuga se buriya abadage bo mu myaka ya za 20 na 30 sosiyete yabo yari sovaje nkatwe uyu munsi. Njya kureba ari ikintu cyari cyaratumye babasha gukurikira discours za Hitler. Hitler yari umuntu ufite discours mu gifaransa navuga ngo ni délirant. Ntabwo yari discours iri ibintu yavugaga iyo ubisesenguye utuje uravuga uti me yari yarasaze uyu mugabo cyangwa uhereye n'uko asa, kuko yavuga ngo umudage asa ntawe bihuriye n'uko yasaga. Wakwegera uwarushinzwe propaganda we witwaga Joseph Goebbels, we noneho yasaga n'icyo yitaga ikibi, uko yavugaga ngo umuyahudi asa amugira mubi wasangaga ari nawe asa, yarangiza akanarenzaho ko yari afite ubumuga. Kandi muri ideoloji y'abanazi kugira ubumuga ntabwo byari bihuje no kuba umudage mwiza w'umwanya. Bari baranateye imbere kuko muri icyo gihe sosiyete y'abadage yari yatangiye gutekereza uburenganzira bw'inyamaswa. Ariko iyo sosiyete ikabasha gukurikira umuntu babwira ngo igisubizo ni kimwe, ni ukwica bariya badasa natwe. Igisubizo ni kimwe, ikituranga ngarutse kuri hahandi uko ubuhutu n'ubututsi ngewe ntago njya mbutsindaho, ariko nkeka ko habaho ikibazo n'ikintu umuntu abona iyo urimo gusesengura niyo bitaba ari byo, ahubwo habaho gusa naho umuntu aremye ibice bibiri bigomba guhangana. Ubyite les sémites, les juifs ku bandi bantu beza, ubyite umuhutu n'umututsi, ubyite les bons khmers, abakhmeri bazima, n'abandi bandujwe n'iterambere, les impérialistes. Ubyite uko babyita kose ntabwo ari réalité sociale, ntabwo ari ukuri mpamo kw'imibereho, ahubwo birubakwa. Uvuga rero avuga umubi ariko ntabwo we yivuga, ahubwo habaho bo natwe tuba turi beza, bo aba ari babi. Ugasanga ikintu tuzi neza ko kidakunda kitariho, nubwo mu Rwanda ari hamaze igihe kinini harubatswe izi identité z'umuhutu n'umututsi bihereye ku bukoroni, hakabaho no kuba zaragiye zishimangirwa kuko buryo iyo wiciye umuntu impamvu itumye umwicira ntabwo ihanagurika vuba. 59 kugeza muri 90 kwitwa umututsi byabaga bivuga ngo warishwe, wakwicwa, warahunze, ushobora no guhunga. Bivuze ngo byaba ari byo sur le plan anthropologique ou ethnologique, muri politique, muri idéologie byari byaragiye byubakirwa. Ubwo rero iyo ugiye muri izo discours usanga habaho kubaka izo bloc ebyiri zidahura. Urugero ku kintu wenda abantu uko badafata umwanya wo gusesengura iteka, iyo ugiye muri discours z'urwango zakoreshejwe mu gihe cya jenoside usanga twese ijambo gukora bihinduka ikintu gitandukanye abo bantu, nk'agahinduka umukozi uhinga ukorera igihugu, undi agahinduka umuntu udakora magara make ahubwo unyunyeza imitsi ya rubanda. Iyo urebye ikintu kijyanye n'igihugu, wa wundi tugiye kwanga tumuhindura kavamahanga, ntabwo ari kavamahanga gusa, ahubwo tunamuhindura n'umuntu uhora yimuka
ko burya akava amahanga wenda ageze ahantu akahakunda ashobora kuhatinda, ariko bivuze ngo ni umunomade uhora wimuka utagira igihugu, uba warangije kubikora nyine. Ko atari umunyagihugu se yagikunda, ko atari umunyagihugu se yagikunda ate? Ko we kugira igihugu no kucyubaka ntacyo bimubwiye se, mwumva impamvu ashobora kucyangiza, ejo nibirangira azongera yigira ahandi. Harimo kubyubaka kandi bikabaho gusubiramo, uyu munsi bagashyiramo ubwoba, byagera mu gitondo, byagera saa 5 bakabivuga babiseka. Icyari cyateye ubwoba ugatangira kukimenyera, kuko bagera bakakubeshya bakakurangaza ugaseka. Byagera hariya hasi bakabigira ukundi bikamenyerwa. Habituation. Na nyirugutuko hakagera naho yumva nta n'ukundi byagenda, akabyakira, akasa naho yabyakiriye, cyangwa se akabyima amaso, kuko buri munsi umuntu aba agomba kongera gusubira kubaho. Bivuze ko muri icyo gihe cyose abo bantu bari ku ntebe y'ubutegetsi, abo bantu bavuga ari kijyana ariko umuntu yakomeza kubyita, cyangwa kubera de pratique zariho, iyi migirire yemewe n'ubutegetsi ko jenoside ikorwa n'ubutegetsi, nike yabaga igendereye. Ndabanza nihishe inyuma y'umugabo witwa Raphael Lemkin, ari we tunakesha ririya jambo jenoside. Lemkin ajya kuvuga jenoside, uzi ko ari umunyamategeko, yari umupolone, yarazi neza uburyo abayahudi bari mu Burayi igihe kirekire, yaba Uburayi bwo hagati cyangwa se Uburayi bw'iburasirazuba. Abayahudi bari barishwe kenshi, byateze aho nabihimbira n'ijambo ryitwa pogrom. Ariko Raphael Lemkin arebye uburyo abanazi bari mu kubikora, yasanze kwa kwica abayahudi gusa naho kumenyerewe, umbabarire si ukubyima agaciro za pogrom, yasanze hari indi ntera, hari ikindi kintu cyahindutse. Jenoside n'ubwoko ni nature du crime, ntago ari crime seulement, n'ubwoko bw'icyaha. Icyo gihe yaravuze ati no, ntago abayahudi bakicwa, ikigamije si ukubica cyangwa se ukubumvisha, yewe si no kubavana muri iki gihugu. Ikigambiriwe nkurikije uburyo abanazi barimo kubikora ni ugutsemba burundu, ni ukurimbura umuyahudi muri iyi si ntazongere kuhatura. Hariho ibintu bigenda bikorwa mbere ubona yuko bisa naho bitegura. Ese umuntu aba agiye kuri trajectoire itazasubira inyuma, kubera hari ko abona ko nta kimutegeka gusubira inyuma cyangwa guhindura. Ese uko abikora yumvamo plaisir, hari tuma agomba gukomeza arushaho mu kibi, arushaho mu kibi. Ese hari ahantu umuntu agera cyangwa bageze, igihugu cyageze, iyi sosiyete yageze, mu cyongereza bavuga the point of no return, point of no return. Byaba ari uko ni iyihe muri izo scenario cyangwa uko kugerageza kumva? Iyo umuntu yihaye umwanya wo gusobanura, ureba imyubakire. Jenoside ni crime idéologique. Iyo processus idéologique ishobora kubakwa igihe kirekire, ikabira aho ngaho, ariko hagomba kubaho ya moma ya basculement, niko nge mpisemo kubascula. Iyo habayeho basculement, ntibibe bikiri idéologie gusa, ahubwo bigahinduka noneho kurunduka, noneho no kuvuga ngo ntago tubica, ntitubashinyagurira, ntitubanga gusa, ntitubatuka gusa, ahubwo noneho tugiye kubikiza ku buryo ndasubirwaho. Icyo gihe uretse icyaza kubihagarika mu Rwanda, kuko ariho turi, ushobora kuvuga uti ese wenda iyo Loni itagenda, aho kugira ngo bagabanye abasirikari ahubwo hakazanwa abandi benshi, jenoside yari gushoboka. Ndakubwira nti logistique yayo harimo umurongo mugari ni ideologie, undi ni ibikoresho.
njya nkunda kuganira n'abatuyo bahugura nkababwira ntimujye mugerageza gushaka ibintu mushingiraho. Iyo urebye mu bitabo bya leta y'u Rwanda y'icyo gihe usanga imihoro yaguzwe ku mezi 6 yabanzirizaga jenoside yararutaga imihoro yaguzwe ku myaka 10 mu buryo busanzwe. Usanga amabuye ya radiyo ari uko, wenda tureka amasasu ko amasasu igihugu cyari mu ntambara wenda yo wavuga uti yarayo kurwana n'inkotanyi, ariko nk'icyo ngicyo ni ikintu kitabeshye. Donc logistique nayo igomba kuba ihari, ariko icyo gihe abari tuba tukiri muri ideologie y'urwango bihinduka crime. Iyo crime yabaye consommée, ni naho nge rimwe na rimwe njya ntabasha guhuza neza n'abakubwira ngo niyo yaba ari umuntu umwe wishwe yaba ari jenoside. Nge famille yanjye bayishe kare cyane ku itariki 8. Iyo bica iwacu nk'uko babishe, ariko wenda ku itariki 11 hakabaho aho kuza gutwara abazungu ngo bave mu gihugu cyacu, hasigaye twebwe badutiza imihoro dusenye urwacu. Wenda iyo habaho kubihagarika nari kubabara kuko ntabwo abiwacu bari bakigarutse inyuma, ariko wenda ntabwo jenoside yari kubaho. Ni ukuvuga ngo umuntu agomba kwihangana ntitwihute, kuko jenoside ni icyobo kirekire gihora gikwega iteka utitonze cyakugushamo. Kwiga jenoside, kuyisesengura bishobora kukujyana aho utifuza kujya. Bigusaba rero guhora iteka wibaza ngo harya hondi niho hakwiye, noneho wakurikiraho yuko twebwe no kugira ngo tuzabashe kuyiga bigusaba ngo ube ntago wabura uwahandi ngo ubashe kugira ya distance epistemologique. Hari umushakashatsi mukuru pe witwa Stéphane Audouin Rousseau waje ubwa mbere mu Rwanda mu 2008, aje muri colloque twari twakoresheje yitwaga Dire, penser, écrire l'histoire du génocide, cyangwa se kuvuga byatuye, gusesengura no kwandika amateka ya jenoside. Azinangaha hari igice cya colloque yego, hari igice nanone cyo kunamira abazize jenoside bari ku Gisozi, ariko ari no kuvuga ngo n'uburyo nabwo bwo komeza kwiga. Icyo gihe twagiye na Murambi n'ahandi, cyo tujya no kwigisha gutanga ibiganiro muri university. Aherutse gusohora igitabo, ni umwistorien mukuru, buri mwaka asohora igitabo cyangwa 2. Niwe bavugaho ubuhanga buhambaye ku ntambara ya mbere y'isi yose kurusha abandi ku isi, cyangwa se akaba ari muri 2 ba mbere. Ariko ejo bundi yasohoye igitabo cyitwa ngo une initiation. Initiation ni ukuvuga ngo navuga se ko ari ugusogongezwa, navuga se ko ari ugutangira wenda bwa mbere. Yavuga uko yabonye u Rwanda, ko nyuma yaho yagiye agaruka kenshi, yaje no kuyobora za thèse de doctorat. Iyo ubona umwistorien mushya ubwira abantu ati dufite un défi épistémologique, uzayisobanura sinzi ko umuntu yabyita mu rwego rw'ubumenyi scientifique dufite. Ati hari ikintu kidutega kandi gikomeye. Ati cyambere twebwe nk'abashakashatsi tugomba kwemera ko tutari twasobanukirwa neza n'u Rwanda. Icya kabiri tugomba kwemera ko nta outil méthodologique, nta buryo n'ibikoresho mu rwego rw'ubushakashatsi twari twacura. Akoresha ijambo gucura. Ati ntabwo twari twashobora gucura ikizatuma dusobanukirwa n'u Rwanda. Ngewe nemeranya nawe, kuko ibyabaye hano imyaka 27 natangiye ninjiye mu kigo cy'ubushakashatsi cy'abayahudi 94 irangira. Nta munsi n'umwe mu buzima bwanjye ntari nagerageza, nta kintu mbamo ntagerageje kucyumva mfite uko ngihuza n'umuryango nyarwanda. Ni iki umeze ute, wubatse ute, kuko nzi ko wari wubatse neza kandi bikomeye. Wasenyutse buhoro buhoro ute kugira ngo wiyubake miriya nyubako
rutsembambaka rutsemba abantu rutsemba abana b'u Rwanda batsembwe na bene wabo. Nta munsi n'umwe ntajya mbitekereza, ariko uko mbitekereza niko ndushaho gusobanukirwa n'ukuntu bizatugora. Ese kugorwa biduha uruhushya rwo kubireka? Hari uruhushya dufite, nicyo cyonyine uyu munsi dushobora gukora tukagikorera n'abana bacu. Ese wavuze ati connais-toi toi-même, byimplikaga ko nabyo ubwabyo bigoye kurusha byinshi? Nta kintu kigoye nko kwimenya, kuko byo binagusaba ngo wemere wirebe. Kandi umenya bigoye, biravunanye. Noneho iyo ugize ibyago ukireba harimo iyo kashi, kuko ntawe ushobora kuvuga ngo njyewe ntibindeba. Birababaje, ariko ni umurage w'amateka twese twambaye kandi duhereza abana bacu, twabishaka tutabishaka. Igihe cyararenze, nta guhitamo ukundi. Jenoside tuzabana nayo, abana bacu babane nayo. Niyo mpamvu uretse no kugerageza gusobanukirwa nuko byashobotse, hari no gusobanukirwa n'uburyo byashobotse, byakozwe biti. Nigeze gukoresha ijambo ngo logistique ya jenoside. Nicyo mu murimo nshinganwa w'amateka, le travail d'histoire nyuma ya jenoside, harimo igice kinini cyitwa ngo documenter le comment, kwegeranya ikintu cyose kiguha kugaragaza uko byakozwe. Buriya hari agace gakomeye muri Gacaca katahawe wenda agaciro cyane, ariko mu madokima ya Gacaca cyane cyane mu ikusanyamakuru ntabwo bavugaga ngo ninde wari utuye hano gusa akaba atagihari. Banavugaga ngo ninde wahaguye atahatuye, ninde wari uhatuye akagwa ahandi. Ibyo no kuvuga ngo abantu, ariko buri cyaba bavuga ngo umuntu wishwe yicishijwe intwaro ki, nta mabuye n'umuhoro. Ntabwo byoroshye, kuko Gacaca ntabwo yarijeje gukora umurimo w'amateka. Gacaca yarijeje guca imanza mbere y'ibindi byose. Hanyuma byaje kugenda bitakara, ariko iyo logique ivuga ngo icyaha cyakozwe gite yanageze ahinagongwa n'uburyo jenoside yari yakozwe. Undi ntabwo responsable ajya guhinga ubudehe ngo ahingane n'umuntu uza kumuhingira. Ubuze responsable wa serire. Ntabwo mwarimu akora akazi hamwe n'abanyeshuri ngo bivangavange. Muri jenoside ibyo bintu byose byarabivanze. Padiri akica ari kumwe n'abakirisitu, akica undi mupadiri. Umubikira akahindukira akica mugenzi we, kandi ari kumwe n'abandi bantu. Ni ikintu gikomeye tugomba gusobanukirwa nacyo, hakaba n'ubwo biciye mu kiliziya. Ikindi muri uko kuvanga kw'abantu gukomeye gutuma n'ibindi byose, yaba ubumwe n'ubwiyunge, yaba kwibuka, yaba kwita ku buzima bwo mu mutwe, tugomba kuzirikana iyo proximité, iyo jenoside proximité. Wari wabonaho umusaza n'umuhungu we n'umwuzukuru bakorera ishyano hamwe, bahuzunganiriza ku ishyano kare. Ubundi umuntu mukuru yagiye gukora ikosa akabona umwana, nako niba atari ikosa, niba umubiri ugukubye, iyo wari ugiye kugira aho wihengeka ukabona umwana uriyumanganya, umwana atinya gukora ikintu kidasobanutse imbere y'umukuru. Ese iyo generation eshatu warangiza ukanazishyiramo uko habaga hari na so wanyu na nyokorome na nyogosenge na mubyara wawe, iyo musangiye icyaha nk'icyo mwemeye mugakora ishyano hamwe, kubyihutira abantu ntibabisobanure ngo bumve n'impamvu kongera kurera nyuma ya jenoside ari ikibazo gikomeye. Urakoze cyane. Iyi ni intangiriro, kuko nta wabimara.